Red Blue JD. Hacyoshejwe ubukwe kana y'Igaliraya, Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe. Aho ni muri Yohana igice cya kabiri ku murongo wa mbere. Iri ni ijambo kubemera Yesu nk'umwana w'Imana, ariko n'abemera Imana bemeza neza ko ubukwe bwubaha mu maso y'Imana n'abantu. Nitwa David Kayiranga. Bimwe mu birori bibaho urebye bitagomba kwibagirana mu buzima nyine bishimisha abantu, ariko nubwo nashatse gutekereza burumwe ibyo birori birimo n'ubukwe. Ubukwe buri muri bimwe bitanga ibyishimo bigashingirwa mu buzima mu gutanga ibyishimo, ariko kandi kuri benshi nyine ubukwe biba byize ubusize urwibutso kuri burumwe. Aha ndimo kuvuga ku byishimo biba mu gihe ubukwe burimo kuba, ndimo kubivuga nyine ntiteye kubiba nyuma y'ubukwe n'ikiguzi umuntu aba yataye mu buzima bwe, n'ikiguzi umuntu aba yataye muri ubwo bukwe wakoze, na cyane ko hashobora kuba ibyishimo mu gihe cy'ubukwe ariko nyuma yabwo bikaba ibindi. Aha burumwe nkurikiye ariko ndavuga ku wabukoze yampa ubuhamya bw'ibyamubayeho, nubwo hari n'abandi bankurikiye bagize ibyo babona ku nshuti zabo zabukoze. Wahisemo Red Blue JD, hari inkuru yambabaje ndi bubasangize kuri iyi ngingo. Ni inkuru y'ubukwe bwabaye ku munsi w'ejo. Iyo umugeni warasiwe mu bukwe n'ufitanye isano n'umugabo we, ntabwo nza kwibanda kuri uyu mugeni gusa wenyine, ahubwo turaza no kurebera hamwe bimwe mu bintu bitangaje bishimishije cyangwa se binababaje, ariko kandi n'ibintu bitangaje cyane byabaye mu mateka y'ubukwe ku isi. Ariko duhereye kuri ubwo maze kugarukaho ikazo n'ikintu kiganiro sasa. Madame Marva Regaye wari ufite imyaka 24 yaramaze gushyingirwa ubwo umushyitsi w'umugabo bivugwa ko ari umubyara w'ubukwe yarasaga amasasa nk'umuhango gusa uwo muco ntiwemewe muri Iran. Mu gukoresha iyo mbunda yo guhiga yarashe isasu rya mbere yagiye nta kibazo kibaye, ariko igihakurikiyeho irirashe mu mutware Gayi rica mu bwonko bwe mbere yo gukubita abandi bashyitsi babiri b'abagabo. Umuvugizi wa polisi yo muri Iran Colonel Mehdi Jokar yagize ati, twakiriye telefone yihutirwa ivuga ku iraswa ryabereye mu nzu y'ubukwe mu mujyi wa Faizabad, maze abapolisi bahita boherezwayo. Abapolisi bavumbiye ko hari umuntu warashishije imbunda yo guhiga nk'umuhango ukorwa n'abantu basanzwe babaho bimuka abo bita abanomadi. Ariko ikibabaje ni uko kubera imbaga y'abantu no kutamenya kugenzura imbunda k'uwo muntu yarashe abantu batatu, abagabo babiri n'umugeni. Regai warashe yahise ahunga ako gace, ariko abapolisi bashatse uyu mugabo ufite imbunda yo guhiga atabifitiye uruhushya. Yavuze ko umugeni yagiye muri koma nyuma akaza gupfa, ariko abandi bantu babiri barashwe bo ntibakomeretse bikabije. Uwarashe yamenyekanye ko ari umugabo w'imyaka 36 bikekwa ko ari mubyara w'umukwe. Uyu muyobozi yavuze ko abantu bakwiriye kumenya ko kurasa mu bukwe bitemewe kandi ko bihanwa n'amategeko. Umudamu maze kumushaka ku buryo n'igitsina nakibuze cyangwa kongera nte kunangira kugana abaganga. Abo nta bandi nabo mu kigo cy'ubuvuzi bw'umwimerere, ubuvuzi bukoresha imiti y'ibimera kandi itunganyije neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide. Ni kwa muganga Rutikanga bakorera Remera Giproso, bamaze kuba ikimenya bose mu kuvura indwara zitandukanye. Ubuhamya bwo ni bwinshi. Nigeze kurwaraho nkagira ikibazo cyo kwikinisha ndi umusore. Bavura kwikinisha n'ingaruka zabyo harimo kurangiza vuba, kugabanuka kw'igitsina, kugabanuka kw'imisemburo mu mubiri, kwibagirwa kumva ufite umunaniro, utuntu tw'udusonga ku bugabo rimwe na rimwe ndetse n'ibindi. Uzi icyiza cyabo, aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri WhatsApp kuri 0788 34 81 11. Uretse uyu mugeni warashwe mu bukwe bwe, mu minsi yashize kandi polisi yo mu Buhinde yemeje ko abagore n'abakobwa 13 bapfa nyuma yo kugwa mu kigega
by'impanuka nyine mu birori by'ubukwe byabereye mu majyaruguru y'iki gihugu cyo mu Buhinde. Umupolisi mukuru Akhil Kumar yabwiye abanyamakuru b'i Kishinagar muri leta ya Uttar Pradesh ko abantu bapfuye icyo gihe ubwo bari baciye ku cyuma gitwikira ikigega hanyuma kiracika bagwamo. 13 bose bahita bahasiga ubuzima, abandi bantu babiri bakomerekeye bikomeye muri iyi mpanuka yabaye icyo gihe. Umuyobozi w'aka karere Rajalingam yavuze ko iki kigega cyari gishaje kandi ko umupfundikizo wacyo utashoboraga kwihanganira uburemere bw'abari bawicaye hejuru. Ati abantu baguye hasi bangizwa cyane n'ibyasenyutse. Abagore n'abana bari bitabiriye umuhango gakondo wo gushyingirwa uzwi nka Hald mu mudugudu wabo, ndetse ngo bashyire mu maso y'umukwe n'umugeni ikimenyetso cy'uburumbuke. Minisitiri w'intebe Narendra Modi yavuze ko iyi mpanuka ishinjaguye umutima. Yanditse kuri Twitter ati ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bugira uruhare mu gutanga ubufasha bwose bushoboka. Umwe mu batabazi yavuze ko iki kigega gifite uburemere bwa metero 15. Amashusho yerekanye abaturage baho bateraniye kuri iri riba barira cyane, abandi bafite agahinda kubera impanuka. Umwe mu batabaye yagize ati nakifuje kuba natabaye bamwe. Polisi yavuze ko abatumirwa birutse batabara baguye inyuma yaho iki kigega kimenetse, ariko abantu 11 bahise bapfa ako kanya. Bavuze ko abandi babiri baguye mu bitaro. Ubukwe bw'Abahinde buba ari umuhango ukomeye witabirwa n'umubare munini w'abatumirwa n'imihango ikomeye imara iminsi myinshi. Muri 2017 abantu 24 bapfiriye mu bukwe muri leta ya Rajasthan mu majyaruguru ashyira uburengerazuba bw'Ubuhinde ubwo urukuta rwababwiraga kubera umuyaga. Nubwo benshi bategura ibirori byabo cyane cyane by'ubukwe bitsigo ko biza kubaho ibyishimo, ariko kandi bikagaragara ko uko umuntu yayipanze atari ko bigenda, hazamo no kubabara ndetse n'imfu nyinshi zitandukanye. Nk'uko mbigarutseho, urubuga Elcrema rutanga inama ku bashaka gukora ubukwe kugira ngo bubagendekere neza muri rusange. Icya mbere ngo nimukagira ubwoba bwo gukora icyo mushaka gukora mwifuza mu gihe cy'ubukwe. Ikintu mushobora kuzicuza bikomeye nyuma yo kubukwe bwanyu butashye no gusubiza amaso inyuma mugasanga mwakabaye mwarakoze ibyo mwifuzaga gukora bitari ibyo abandi bifuzaga ko mwakora. Imiryango, inshuti ndetse yemwe n'idini musengeramo bishobora gutuma hari ibyemezo bidakwiye cyangwa bitari ngombwa mufata ku bukwe bwanyu. Nyamara inkoni ishyushye ishobora guhishwa n'ibyemezo mwafashe kubera abo bose mutabanje kwiribaho mwembi. Nimwe mu bo muzayikorera ku mutwe wowe n'uwo mwashakanye, iyo nkono nyine ishyushye. Icyo mukwiriye rero ni ugukora ibyo mwifuza mwifuje kuva kera mwembi. Ntimugwe mu mutego wo kugira umunsi wanyu w'amateka wanyu ibirori by'abandi nk'aribo bazabubakira urugo muba mwashinze. Ikindi ngo ntimugaterwe ubwoba n'ibyo mudafite. Gucyuza ubukwe muri kino gihe usanga bihenze cyane, ndetse amakopure menshi adafite ubushobozi bwo gukora ubukwe buhenze nk'ubwo n'abandi bakora. Usanga ashobora kurara ataguhetse kubera ibi, nyamara ibisiko byakagenze nta bwenge burimo bwo gusesagura kubera ubukwe, nyuma mukazirengera ingaruka ziremereye nyuma yo kurushinga mwembi mwenyine. Amenyo y'abasisi abari bubi aho gutumwanya mu kubura amahoro kubera ibyo mudafite. Mukwiye kwita ku bihari mufite kandi mufitiye ubushobozi mukaba ari byo mwifashisha mu bukwe. Ikindi ibyo abandi bakora cyangwa uko abandi babigenje si mwagakwiye kubyitaho cyane. Iyo urebye usanga ababiri couple nyine y'umusore n'inkumi bitegura kurushinga abenshi babanza kureba ibyo abandi bakoze cyangwa se bakora mu bukwe bwabo, aho ibyo bashobora kubigenderaho bafata ibyemezo ku cyo bazakora ku munsi w'ubukwe bwabo cyangwa se ngo babarushe ngo nabo bazemeze isi yose maye. Urukwiye kureka ubukwe bwanyu bukaba ubwawe n'umukunzi wawe gusa ukibagirwa burundu ibirori udafite ubushobozi no kwemeza abantu bose, cyane cyane iyo udafite ubushobozi bwo kubikora. Ugomba kumenya ko umubano wawe n'uwo mwashakanye mwemeranyije kuzabana atari intambara yo kurushanwa na kanaka.
kuki se ubundi ubukwe bwanyu wabutegura nk'utegura intambara, kora ibyo ufitiye ubushobozi, unatekereza ku mibereho y'urugo rwanyu ruzamara iminsi ibihumbi ndetse n'abazarukomokaho bitari abandi, utanateze na rimwe kuzashimisha ijana kurindi, kuko umugani wa Muyombo Thomas Tom Cruise Benadamu ntibanyurwa. Sinange wavuze ku isi ari nta munoza. Ikindi kandi umenye ko rubanda ruzagutekerezaho ndetse nuko bazakuvuga uko byagenda kose, ntiwabuze inyombya kunyombya. Niba uko bwanyu bwacyurizwa kuri Mars, rubanda iteka bazavuga icyo bashaka ndetse nani kizababuza gutekereza ibyo bifuza gutekereza nyine, nkuko nta n'ubutaha butagezwe intorezo, niko n'ubukwe bwawe butazigira bunyura cyangwa se ngo bunyure abantu bose babwitabiriye. Nimutegura ubukwe yari kimugamije murabyimenyere, kandi ngo mwibuke ko inyamwirukira gushimwa na bose yasanze umuyaga w'umutanzi imbere. Icyo mukwiriye gukora ni ukwihagararaho mugakomeza umutsi. Nimukangwe na gatona baragira ngo iki, ibyo rwose ntimuzabe agaciro cyane, kuko ibyo muzabonera mu rugo rwanyu mugiye kubakana nibyo bibi kurusha ibyo mubonera mu bukwe. Uritegura cyangwa siteganya kuzakura ubukwe? Byakabaye byiza wubahirije ibyo ngibyo, bizabaha ibyishimo mwembi mu gihe cy'ubukwe na nyuma yaho. Nitwa David Kayiranga. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza, ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora? Ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana, kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikaba uhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko uwo muhango wagenze kandi wari uhari? Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese. Uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cya gihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 53 55. Red Blue JD.